Uwa mbere naze. Yego. Wowe mwami wanjye. Ikaze ahangaha kuri diyoseze. Mumeze mute? Nta kibazo. Muri mufite gahunda yo gukora ikizamini? Urishobora kuba nakubaza ikibazo cya mbere? None umuntu wagambaniye Yesu waba umuzi? Ntabwo muzi. Ntabwo mumuzi. Ikibazo wacyumvise? Nacyumvise. Umuntu wagambaniye Yesu ninde? Ntabwo muzi. Ubwo rero icya mbere kirabatsinze, mwakwisohokera. Ese man, padiri ari kubaza ngo Aha! She what? Padiri uri hariya, mw'abantu, dore ngezemo. Nkimara kugeramo aticara, ndicara. Ntangije kwicara numva ari mu bintu by'iperereza, hano aho bihuriye n'ibyo mwari mwiga. Byafite kandi. Ah. Dore agize ake, njya kumva arambajije ngo umuntu wishe Yezu uramuzi? Nanjye nti ntabwo muzi. Arongera arambaza ngo umuntu wishe Yezu uramuzi? Ubwo se yikuye? Byihorere. Mpise mubwira nti ntawe nzi. Arambwira ati gendere biragutsinze. Ndahaguruka ndagenda. None se sha, ubu nkawe umeze utyo uramwikura imbere? Ureba ukuntu uri kureba nk'umwicanyi, kandi nawe ushoboye kuba uri mu bamwishe. Aha ubu uramwikura imbere? Ese ubundi padiri ukumva agamije iki? Simbizi. Umwana ntiyaba ari muri maneko? Twigendere, twigendere. Yigendere. Twigendere. Tuzagaruka tu.